N'ubundi wasinze. Okay, nsezera nigendere, sibyo? Okay, wicunge. Bayidage ryanjye. Ngo ndidage nacu. Ubundi gukundana ni ibintu byabama nkwereke kuriya byabaye ntukiwe. Ariko ubundi chérie, mbabara nkubaza akabazo gato. Nidushakana, ibi bintu uzabinkorera? Mfata akazi. Ni izina ry'Imana, ubu uri kujya hehe koko? Dutahe. Ibaza ahubwo ntabigukoze twarabanye, wallahi. Oya, noneho tuvuge yuko ibi ngibi uri gutangira, eh, uri gutangira. Izi ni imirabyo kuba ziri inyuma, si uri. Ngo ni imirabyo, ariko koko Mana yanjye. Okay, so reka du umva rero, fata gutya. Ariko reba ukuntu ungana n'uburyo ngano, wagize ubwenge bwo ukagenda wagiye unywa nkeya. Ndakwiyamye. Uzajya unywa nkeya, ariko na uri umuntu mukuru, uzi kwigerera kweli. Waje kuntereta uri kubona. Nose njye naje kugutereta ndi kugira ngo nzajye ngucyura aya majoro koko? Ni wowe waziguze. Umva bro, umva nyine, ngo basi gerageza ugende gakeya. Dore ukuntu ungana, uzi ibiro byanjye 7 koko. Ubwira byinshi, ni njye wakwiyamye kurya. Umva, nta kibazo, basi reka ngo ngusaba akandi kantu kamwe, urumva? Reka dutahe. Allo, ngo mama agize ikibazo? Aya, ntabwo bishoboka, oya. Mu bihe bitaro? Sawa. Umva chérie, urabona rero dutashye nijoro, kandi rino shyamba ni rirerire, ntabwo nakugendesha ngo nkugeze iwanyu. Ubwo mu kanya gatoya uraza kwijyana, urumva? Hanyuma njye kureba mama. Urabizi, nubwo nyine ungiriraga niki niki kwaje, ntabwo uruta umubyeyi, sibyo? Ariko sha baby, nawe uri inzango. Ariko nyine, umva nyine, nturwa ariko, sibyo? Umva, ngiye gutaha, kandi ntugire ngo ni ukukwanga pe, kuko ndi uwo kukwanga ntabwo mba nakuguriye turiya tuntu twose, man. Udupeti waguze nitwo twatunyugira ayo magambo. Icyo nangira abakobwa, ubu si ntabwo wahasi, ntabwo wasinze se? Taha, amabere ya nyoko, ubundi uri. Ariko ntabwo ari ibyo gutukana, sibyo? Taha. Okay, basi naribireka ntahe, sibyo? Ubwo uze kwicunga mw'iri shyamba, dore habagamo n'ibintu by'ibinyamaswa. Ubundi kwanze genda, ndicyura we. Eh, bitanyirira. Ngaho bye. Ubu nzakugira ute koko? Basi basi, ndagukunda ku buryo ntanashobora no gufata abandi. Nta n'undi muchérie nabona umeze nkawe pe. Baby, ndakwiyamye. Nyine uranyiyamye, sinijye wasinze, kandi undebera ukuntu kameze. Sorry, umva tugende pe, mbabarira, mbabarira n'ukuri. Iryo jambo uribwira. Eh? Mana yanjye, umva, gira tuve mu iri shyamba. Uzi ibisimba bibamo ukuntu bingana we? Ndakwiyamye. Nzu uranyiyamye, ari ahubwo ngenda kwiyamye urongera kungwaho. Tambuka, ukagira ubwenge. Ariko wagiye iyo unywa ugashyira mu gaciro uga? Cyangwa ukanywera no mwako gaciro, ni izina ry'Imana. Eh? Ubu ndakugeza hehe? Eh? Izi ni imirabyo. Eh? Kuba ziraje ziri inyuma. Ubwo si byo uri kuvuga, byo ni ibiki kandi? Ndakwiyamye. Oya, vuga ibyo, njya vuga iryo jambo uvuze n'ukuntu ngenda uzi iki gihe ibintu biba biri mu iri shyamba, eh? Ubu ngubu si baduteye, nashobora kukurokora na mama ari hariya mu bitaro, niko bari kumbwira, wowe ukanzanaho iby'ubusinzi. Ntacyo bitwaye. Eh? Ntacyo bitwaye. Ngo ntacyo bigize ute? Uri kumva ntacyo bitwaye kuba mama ari mu bitaro, kuba Mana yanjye, ariko nzakora iki? Ariko mfite baby w'ikizanga. Ndi ikizanga njye ndi kukuruhana utya? Reba iri shyamba umuntu arimo, ngo ndi ikizanga ndi kukuruhana kwera. Usiri kurizwa ni. Okay, hagarara neza nkubwire aho bigereye aha. Wagabanyije inzoga koko? Be, ndakwiyamye. Okay, ntacyo nyiyama, ariko reka nkubwire, iri shyamba nurirangiza uraba usigaje amasaha 2 kugira ugere iwanyu. Ngewe nkugejeje iwanyu nasanga mama yapfuye, urumva? Ngiye kuba nkuretse njye kureba mama, urumva? Hanyuma nzaguhamagara ejo numve ko waramutse. Uranyumva neza? Mama wawe saluticu. Ngo mama wanjye ngo ngize ute? Ariko mana, ubu nzagushaka koko ko umva. Okay, tubyihorere, sibyo? Ubu ngubu ndabizi wavuga ngo ni inzoga zabikuvugishe, ntabwo wakwemera ko wabivuze, sibyo? Ko nkurikije ibintu nagukoreye, so wariye inkoko, so wanyweye, so kwisekesha. Ndakunywa, ndakunywa. Ngo ntabwo ugiye akomana. Hagarara neza ariko ntasoni. Dore n'ibyo biyoga uri kumenera ku myenda. Ubu mama azi ko ndi umukristo, none nawe uri kugira ngo ugende uri kunotsaho ibyo bintu. Okay, umva noneho, urumva? Uranyumva neza, chérie? Uranyumva? Okay, ngiye gutaha. Iri shyamba buriya nawe urigwariza, ntabwo nareka umubyeyi yarambyaye amezi 9 ni menshi, bro. Urumva, nagukwama we, tumaze iminsi 3 dukundanye, urumva? Okay, dore ngiyi nzira. Noneho nugata hariya hari umusozi, urumva? Hariya hari umusozi ubagamo inyamaswa, ugenda udahirima kuko niwikoma gato hariya hirya habaga noneho abicanyi barahita bakubwira gutya. Ugende ne ndebera suruka uyu muntu niwe ndi kubwira ngo yifate neza. Ubundi uri kunyumva? Uri gutera ndubwoba. Uri kunyumva? Mana yanjye, mana yanjye, uri kunyumva? Si ubu nkora iki? Si ngucyuye nasanga mama apfuye. Mana yanjye. Okay, so baby, urabona rero njye nakubwiye kuva kare, nta mwanya mfite wo guhagarara. Ubwo njye ngiye kugenda, sibyo? Genda waruzanga. Ngo ndi inzanga? Okay, ntari n'ubundi wasinze. Okay, nsezera nigendere, sibyo? Okay, wicunge. Bayidage ryanjye. Ngo ndidage nacu. Ubundi gukundana ni ibintu bya ba manywa, kuriya byabaye ntukiwe. Baby, uriyicariye? Okay, so bye. Ariko kumbaza ko wadage ka. Bye. Ntabwo wandutira mama, aho kubura umubyeyi nabura indege wanjye. Genda wa koma ngo ndebere, ni ukuri ngo mfite abashiri, none akagira shiri ngo abone akagenda atanamutaye muri agatura. Ubundi umuhungu ni Cedric Urimba, nzinywera inzoga, nzinywera inzoga mana paka cyayame hano mwa na yangigira yantaye hano, wasanga nta n'ikintu n'akabari twomeremo, nta kintu yigeze akora. Ya nzoga ndi kubona wenda gushiramo. Ariko mana, gukundana na ba manyweri, mana, umuhungu gakundana n'umuhungu muzima utanagukoraho, wallah. Kanitahire ndebe ko ndigera mu rugo. Rino shamba ndarivamo mwa, ndagera mu rugo cyangwa na za marine zo muri iyo ziransanga. Siningera mu rugo ndabwira ambwira ko nanywereye, ko nanyweshejwe nabi, ko ntacyo yaza mbaza ninywereye icupa ryanjye, wallahi. Nzazinywa, nzazinywa gupfa nziranye n'abahungu bafite ikofi, wallahi, ko ntari bito. Mwebwe muracunga umutekano, haguruka gira vuba, cunga umutekano wowe kagatare. Nzazaruwa nk'umutima utuje urubitsi, ntabwo nzahugwa wa mitsingi paka mara ukunda abagore, wowe ureba umugore ukamwereka n'umutipe ifite ikofi, wallah. Nzazinywa, nzazinywa, nzarwara umutima utuje rumitsingi. We kapo. Shabuka, shabuka, shabuka. Sharp, sharp. Shabuka, nagaruka ukubwira guhaguruka. Hasi, hasi. Biranyuma. Aga televiziyo wazoye. Karahari rwose. Nizere ko gahari. Karahari. Mwabonye guhitana. Akazi ni akazi. Urumva? Wowe. Ako gateleviziyo ukanywa uhita ukajyana ku isoko. Urumva? Kandi ukemera kukazana. Mwembi babiri. Muducungira umutekano. Urumva? Yes sir. We kapo. Kutuye. Yes sir. Ukuremo umwuka. Ukuremo umwuka. Wowe. Turasigara turi kumwe turi ku trending ejo. Tujya turakorana nijoro. Hey boss, dore bitch one. Yes. Camuke mukazana. Gira vuba. Boss twamuzanye. Mugashire hariya. Mwanditse. Shyize hano kiravuga. Kiravuga. Shiraho kuri icyo giti. Ese ubundi mwagacakaje? Mwagacakaje. Kiravuga. Mwanditse ko. Shira ku giti we peti. Mwanditse. Babro ayo maboko sho. Nakindi kintu afite. Nta kintu mfite. Kazirike, kazirike. Ari rushatse kuri iki giti. Wowe ndabona. Urumva? Mwambabariye koko. Mwaretse kunyiza. Tuza. Cyangwa ngwicare, ngwicare. Ngwicare. Tuza, gabanya amagambo. Urumva?